Okay, hari umuhanzi uvuze w'umukobwa ngo yitwa ngo iki? Always. Yitwa? Always. Urakoze cyane. Hanyuma uvugira uti mukande subscribe kuri JFK TV. Mukande subscribe kuri JFK TV. Mukande subscribe kuri JFK TV. Kande irekure bro, uri kwifata ukikomeza. Mukore cyangwa se mukande subscribe kuri JFK TV. Mukore subscribe kuri JFK TV. Muwe benwa. Ari inyuma ariko hari ryo numvishe bavuze. Ni ryawe? Ni ryo kugase. Ngo ni irihe? Kibobo. Kibobo. Eh bro, iryo ni mu karere ka Gasabo mu murenge wa Kinyinya by'umwihariko mu kagari ka Kagugu mu murenge wa Kinyinya ahazwi nko mu Kinyamerika akunda gutaramira abahanzi rimwe na rimwe bakakora indirimbo nk'umuhanzi Bruce Melody akaba yaraje na Bushari ndetse na Gisupusupu akaba barakoreye indirimbo zimwe na zimwe zitandukanye harimo na ba Angelique bakoreye izindi ndirimbo muri yarangiye Yes, ni street talent and question. Ugomba kumenya ko ari utubazo duke ngomba kwibariza umuntu ariko yaba afite na talaka yigaragaza hanyuma tugakomeza kuryoherwa n'ubuzima butandukanye. Ndababwiye ko nkiri mu kabuga ka Kagugu sorry kabatsinda ni hafi neza yahazwi nko mu Kinyamerika. Abakurikira JFK TV mukomeze mu ryoherwe n'ibiganiro byose ndakorera hano. Musore wanjye bimeze bite se? Isa. Meze neza. Meze neza. Go. Wari? Ah nariye. Bitumbaza ngo sinari ngo none niba ntariye ngo uranga buri. Ubu nibyo nari mfite ubwoba ranyibaje mfite ubwoba. Oya. Biyegereze mikoro kugira ngo sound yaze kuba ari fresh, okay? Witwa nde rero? Nitwa Rigire Mwebenwa. Yitwa? Nigire Mwebenwa. Ari inyuma ariko hari ryo numvishe bavuze. Ni ryawe? Ni ryo kugase. Ngo ni irihe? Kibobo. Kibobo. Eh bro, iryo zina nturikinisha ari umanzi witwa Kivumba afite umuvugo witwa Kibobo. Ni umuvugo wamuzamuye cyane bo ari ku rwego rukomeye cyane hano mu Rwanda ndetse no hanze y'u Rwanda kuba barari guhimbye rero bari kuye ku cyubwo nyine mbere nyiye batsinda eh nako nakugendana na Tumarine eh mbese ndangije mbona ko ibyo ndimo bitari byo eh bari kuba baramindi izina ko mbivamo nyine Izina nyine ku gasina yabakwitiriye izina kuyanguriza kuvaho biragoye. Okay. Hanyuma ubwo wari ufite imyaka ingahe ukiri muri ako kakundi witwa ngo na Marine cyangwa se babana baba mu buzima bwo ku muhanda? 12. Gereza mikoro. Ya 12. Ubu ufite ingahe? 28. 28? 8. Eh kubera iki rero wabivuyemo? Nuko nabonye ibyo narindimo bitamesha. Ibyo narindimo ntabwo byameshaga ishema cyangwa mu myitwarire muri rubanda. Ubu ni sore wari wabigiyemo gute? Kuko nyine ko umuntu agendera mu Kigali ukagira inshuti. Ukiri umwana nyine ukagira inshuti mugendana. Ukaba ngombwa ko nyine mukwira utuntu n'utuntu waza abantu b'abana mbese. Yes. Hanyuma. Noneho mwagira iyo mumaje gukora mwese buri wese agenda inzira urose genda yihe umuronko wiwe. Ni sawa cyane. Hanyuma ndashaka rero twiganirire umbwire utubazo nkubwire utubazo duke ya unsubize sibyo. Wavukiye naha muri Kagugu? Oya. Muri batsinda ntago ari wavukiye. Ntago ari wavukiye. Bamaze nk'imyaka ingahe ni batsinda? Ngiye kwamara imyaka igera mu 8. Imyaka 8. Eh, wabaye kavukire. Ubundi baravuga ngo iyo umaze imyaka 5 muri Kigali, wabaye kavukire. Siranga muntu yabira cyari aho wavuye. Wapi? Handitseho hehe? Kinyinya. Nga. Gusa urumva utarabaye kavukire. Ewa uvuka hagana hehe ubundi? Mu karere ka Gakenya. Ni sawa cyane. Hanyuma ngiye kwibariza utubazo dukeya, sibyo? Utekereza hagati y'abantu n'isi ari iki kibangamira ikindi? Hagati y'abantu n'isi cyangwa se ikiremwa muntu n'isi ubona ari iki kibangamira ikindi? Ni n'abantu. Kubera iki? Kubera ko abantu bo tuba benshi abantu tugenda twiyongera ariko isi yo ntiyongera. Ukaba rero ubona kuba twiyongera tubangamira isi. Yego. Kandi isi yaragenewe guturwaho abantu. None se niba yagenewe guturwaho abantu kandi none abantu tukaba turi benshi bamwe bakaba hari n'ababuraho baba. Urumva nyine ubwinshi bw'abantu ari aho tutabangamira isi ibaye yitubangamira.
agira twagakwiye kuba ifite hari dushira ahubwo twebwe kwa intwe tubongamira isi kuko ntawe dufite twayishyira. Okay, hara kandi kamwe gusa nshaka kunsubiza cyangwa se unsubiriramo naka jambo ngiye kuvuga ukagasubiramo sibyo. Ugiye kumvugira ngo mpa Imana yampaye impano yampaye yampayana kwa turi kugendana mpa impano yampaye impano yampayana bivuge wihuta mpa impano yampaye impano yampayana mpa impano yampaye impano yampayana eh mpa impano yampaye impano yampayana. That's great, birumvikana neza cyane. Hanyuma akandi kantu kamwe, Imana yaremye ibintu byose, ese yo ninde wayiremye? Imana yaremye ibintu byose, ese ninde yo wayiremye? Eh, nyine ni kibazo ntago nkubwiye ngo gasubiremo. Imana ko bavuga ko yaremye ibintu byose, yo ninde wayiremye? Imana Imana nange icyo kibazo nyikubaje ntiwakinsubiza. Ndimo ndakikubaza Imana ukunguko uko mwanga ngo ninde wayiremye? Imana twavutse twumva ngo Imana iriho. Ntago tuzi ngo ninde wayiremye kuko na nuwawe n'uwundi wose wabaza ngo Imana ninde wayiremye ntago wamenye wayiremye. Rero muri Bibiliya haranditse ngo yahozeho, ngo bivuze yo nta wayiremye ahozeho ahubwo. Nta wayiremye rwose. Yariremye si ubwo? Oya. Okay, ni sawa cyane. Hanyuma rero wavuga ko unafite n'impano, ni iyihe mpano ufite? Ye, Imana yanjye niyo kuvuga nk'abanyamakuru. Niyo kuvuga nk'abanyamakuru. Aka kanya rero ubu ngiye kugwa mikoro nyaboneka umbere umunyamakuru unkorera akantu ka hano. Hano turi ni hehe? Batsinda. Santire duhagazemo mu Kabuga. Mu Kabuga ka Batsinda. Burahari na Kabuga ka Nyarutarama none mbonye na ka Batsinda. Yego. Hari kandi Kabuga wozi. Ya tubuga twinje na Kabuga. Yegereze mikoro nyaboneka. Hari na Kabuga ka Musha muri za Rwamagana. Okay. Ndumva waratangiye kuba n'umunyamakuru, urumva watangiye kumenya utuntu tw'uduce duce, si byo se? Ninde munyamakuru tugiye kwakira rero? Nigirimpuwe Benwa. Mbaye ikaze mwe mukunda kandi mukurikira ibiganiro umunsi ku wundi kuri Jeff Ga TV. Of course ngiye ndi Mr. Muhanzi muri studio za Jeff Ga TV, ngiye kwakira umunyamakuru mushya ufite impano y'itangazamakuru. Mu by'ukuri agiye kugaruka kuri bimwe mu bikorwa by'imyidagaduro bibera hano mu kagari ikabatsinda niba ntababeshye. Kagari ka Kagugu. Okay, kagari ka Kagugu. Uyu mudugudu witwa? Umudugudu witwa Rukingo. Uruki? Muri Rukingo. Umudugudu waki? Wa Rukingo. Rukingo? Yego. Walaye, narengize ngo ni Urukingo. Wapi? Okay, ni sawa cyane. Rero ngaho anzi kutubwire ibintu by'imyidagaduro bibera hano uzi, cyangwa se niba hari abanzi b'ibyamamare uzi hano, abanyamakuru b'ibyamamare se, abakinnyi b'ibyamamare se, umuntu uzi wabuzi wabonye cyangwa wumvise ari hano? Hanyuma ndashaka nkorera inkuru nk'umunyamakuru, hanyuma abantu bakurikira Jeff Ga TV n'abari hano bose bari kukureba baraza kutubwira koko iyo mpano niba uzayishobora. Let's go. Ni mu karere ka Gasabo mu murenge wa Kinyinya, by'umwihariko mu kagari ka Kagugu wo mu murenge wa Kinyinya, ahazwi nko mu Kinyamerika akunda gutaramira abahanzi rimwe na rimwe bakakora indirimbo nk'umuhanzi Bruce Melody, akaba yaraje na Bushari ndetse na Gisupusupu, akaba barakoreye indirimbo zimwe na zimwe zitandukanye, harimo na Angelique bakoreye izindi ndirimbo. Aba bahanzi rimwe na rimwe bakunda kuhagera cyane cyane nk'ara mu Kinyamerika, hakunda kuba udushya twinshi cyane kuko mbere baranahasengeraga ariko ntibacyasengera bitewe n'uko insengero zaje kuza kuvukamo akaduruvayo bikabangira bahafunze. By'umwihariko rero muri uyu murenge wa Kinyinya, hano tuhagaze mu kagari ka Kagugu mu murenge wa Kinyinya hepfo mu Kinyamerika, ho hakunze kugaragara udushya twinshi kuko nta mwaka washira hano mu Kinyamerika hatabonetse umuhanzi mushya ushaka kuzamuka wese akaza kuhakorera indirimbo muri kiriya kibuga. Nkuru yarangiye. Nese kutivuza abantu ubwo baramenya ari nde bavuze ayo makuru? Muri nyine babwira umuntu wavuze ayo makuru? Yegereze mikoro bivuge nta kibazo. Isanzura ariko ndabona wagize nubwo nta munyamakuru. Yee, ntabwo bamfite. Kandi uri kuvuga ntubivuge izina. Yee, bara muri kamera. Yes. Okay. Yee, ntabwo bamfite. Ninde watubwiraga ayo makuru? Reka ngatangire ntaribe. Yee, gatangire uhite noneho usoza uvuga n'izina ryawe. Ni mu karere ka Gasabo mu murenge wa Kinyinya, ahazwi nk'ibatsinda mu kagari ka Kagugu mu murenge wa
mudugudu wa Bukingu ahazwi nko mu Kinyamerika akunda kugaragara iterambere cyane kuko akunda kuza abahanzi bakomeye arimo Bruce Melody ba Ruwayizi ndetse na ba Juno Kizigenza muri uyu mwaka washize akaba haraje na ba Gisupu Supu guhangira indirimbo hano mu Kinyamerika aha mu Kinyamerika hazwi nk'ubushakashatsi bundi kuko bacukuraga umucanga ariko kubera ko ikirombe cyagiye gitana abantu bakaba barafunze kubera ubuzima bw'abantu bwatikiriraga nge wagezaga iyo nkuru n'igiri mu Benwa. Okay, hari umuhanzi uvuze w'umukobwa ngo yitwa ngo iki? Alois. Yitwa Alois. Urakoze cyane. Hanyuma uvugira uti mukande subscribe kuri JFK TV. Mukande subscribe kuri JFK TV. Mukande subscribe kuri JFK TV. Kande irekure bro uri kwifata ukikomeza mukore cyangwa se mukande subscribe kuri JFK TV mukore subscribe kuri JFK TV urakoze cyane nakutagize musore wanje hanyuma rero abantu bumvisha impano yawe ariko gatoya ibinyamakuru za hano mu Rwanda ni nkabingahe ngere nk'amazina yabyo wenda ngereze mikoro ibinyamakuru kandi ugereza mikoro ufatira nk'ano gurutse yego ibinyamakuru tuzi hano mu Rwanda uwo wuzi apana ibyo bazi hari icyo cyo kuri TV1 mu gitondo cy'Angel Mutaruka icyo ni ikinyamakuru ni ikiganiro ni iki ni byasohotse mu binyamakuru ubwo ni igiki ni nyine byasohotse kuri murandasi ni igiki nyine cyitwa ngo iki ubwo ni ikiganiro ni ikinyamakuru ni iki ni ikinyamakuru cyitwa ngo iki ni biba byasohotse nyine ku mbuga nkoranyambaga urakoze cyane hanyuma kikorerwa kuri TV1 iyo ni imwe indi radio cyane televiziyo cyangwa ikindi kinyamakuru cyandika cyangwa se gikorera online news ni iki iki ikindi kinyamakuru nzi gikora ari online ni BTN TV iza mu baturage BTN TV zo mu baturage okay nta kindi nta kindi cyo ni cyo nzi okay rero menya ko hari na Jeff Guard TV hari RBA cyase Rwanda Broadcasting Agency hari Radio Rwanda TV1 Flash TV Sango TV n'izindi na Kigali Today n'izindi nyinshi cyane sibyo sawa cyane rero komeza noneho ubane natwe nabandi ugende ubwire bagenzi bawe bafite impano bafite inkuru batuganiriza bafite uburyo bakisanzura imbere ya kamera ni sawa cyane baze tuhayikaze kuri Jeff Guard TV mota unda gusenga cyane ariko eh cyane ngewe nese ishapura kuwe wayihishe mana aya nakwihisha ngo na wambaye ka gashanga ka debil nabonye akuru ejo bundi yamba ngirango idaceka ngewe mfite ishapura original bwo eh shiraho eh ni rizahabu ewana ni sawa cyane kabisa ubuse uzi nko kuvuga wenda nk'utuntu nka tubiri kuri ishapura eh cyane nago tubwire egereza mikoro tubwire eh cyane kimenyetso cy'umusaraba eh bavuga ngo iki nyine ugikoraho ukavuga ati ku izina ry'Imana Data n'ibindi nyine ubwo ni aka kabiri iyi ngiyi reka nkugiriye gutya yawe kubona iyi ni ubaye Imana Data bayivuga kangahe ubwo ni rimwe nyine kubera rino saro rya umaje kubikora nka kangahe kuva wayigura ukayivuga yose ukayirangiza cyangwa ukavuga aho kugeza ahuze ni nakubeshye rero yisha kuremeruka kuyivuga nigira kubateza ariko yes nge nyifashisha mu buryo bwo gusenga kuko ndayemera yes nemera ibi sengera he ubwo nge ndu umugaturika wa umugaturika warabatijwe urakomezwa eh narabatijwe yes okay wakiriye gute rero kuba barafashe ingamba zo kugabanya insengero ndakeka ari niza bakaturike bafunze sibyo eh nago za buruwe bafunze rwinayo batsinda aya nge yemenyizi wacu iwanyu nagana yes wacu ni ahantu bita mu karere ka Ruhango wavuye i Ruhango suza hano oya navuye mu Ruhango kera nje guhigira i Kigali mbese wamenye gute ko naho bazifunze dukurura amakuru nyine bakabitubwira isawa cyane hanyuma mota ntabwo wibwiye abantu ariko bari kukureba kuri JFK TV nge nitwa Nshimye Umukiza France ukaba ukora iki ndi umumotari hano muri Kigali mbwira nk'ibintu bibiri mu myaka umaze imyaka ingahe ukora ikimotari nta mwaka urenze ndamara umwaka umwe ngira ibintu bibiri umaje kugera kubera gukora umwuga w'umotari umwuga ikintu cya mbere urabyumva umuntu wo mu cyaro ukora kugira ngo yizigame ikintu cya mbere rero burakinakomeye nge maze kugeraho ndi umumotari uko umuntu yamfataga mbere ntara kumotara ntago ari kuba mfata
Ntabwo ari kuba ubufata. Okay. Ubu ngubu mfite ijambo kuri moto yanjye nkigenga mu kazi kanjye. Nta muntu numwe njya gusaba cyangwa ngo dushwane ngo yatenze kumpemba. Tukiraho mbanza unsubiza akabazo kamwe. Wumve neza. Amafaranga, urukundo, icyubahiro niki ukwiye gushaka mbere? Amafaranga urukundo. Reka ngusubiremo. Amafaranga, urukundo, icyubahiro niki umuntu akwiye gushaka mbere? Urukundo. Urukundo. Kubera iki? Urukundo rukubiyemo ibintu byinshi. Buriya abantu bagukunda waranakuba. Ese bagukunda uri umukene? Cyane kuko nyine njye wamitishije mu rukundo ubwo. Niwe wahisemo. Tufashe yuko urwo rukundo ndubonye. Ubwo rero abo bantu bankunda bananyuba. Okay. None abo bananyubashye ntago babura no kumfasha kubona ayo mafaranga. Mu muhanda umbwiye ibyo wamaje kugeraho, mbwira noneho n'ingaruka cyangwa se ibintu wasimbutse ukavuga uti kabisa aho Imana irandokoye niyo mpamvu nagusisha kure. Avuga nti ibi bintu ndabisimbutse kubera Imana mu muhanda. Kubera uri gutwara moto. Cyambere ishapure nago nayambaye kuko ndi umumotari nsanzwe nyambaye. Ako nanone icyo navuga cyo umuhanda igisimbukana byinshi cyangwa mu muhanda. Yego. Icyo ujya mu muhanda icyambere usimbuka urana urupfu. Urupfu. Maje kurusimbuka nka kangahe? Ha handi uvuga ati birarangiye. Ni gatatu. Gatatu kose? Ni gatatu ariko nago mbaze impanuka njyewe ngo. Ura kugwa ni ibintu bisanzwe ugakomereka. Ako bura nta muntu ujya upfa kugwa ngavuge ngo ndapfa. Ngenda bari urupfu nasimbutse gatatu. Urupfu muri rusange nge navuze urwo mu muhanda. Rwo mu muhanda nge ni gatatu. Ni gatatu. Rwose n'urwe. Abaguye abandi babaga bakoze impanuka. Oya kugwa byo kugwa nabura umuntu agwa kenshi. Ako urupfu ko nge mvuze icyo nahoye nacyo ku rupfu cyambere. Nurwo nsimbutse mu kanya. No mukanya maje gusimbuka urupfu. Vugira uti haleluya. Haleluya cyane. Hereza Imana icyubahiro. Mukanya maje gusimbuka urupfu. Byarigenze bite rero. Mukanya nyine ubwo. Reba hariya muri kamera abantu. Ukuntu nsimbutse urupfu. Imana niwe ikora ibitangaza. Imana irabikora. Imana irabikora kabisa. Ngira rero bigenze bite. Ukuntu ndasimbutse nyine njyewe twari turi kugenda mu muhanda. Turi abamotari babiri. Noneho yutongo iducaho. Iduciyeho. Motari wa mbere twari dukurikiranya ara depansa ageze imbere arahagarara. Ngiye guhagarara mbona ndamwurira. Mugiye mukatiye ngiye gukata ku ruhande haturuka kwa steri muri wa muhanda nkatiyemo. Hayemo. Naho mugiye ngiye kuyikatira nayo ntekereza kujya mu kayira k'abanyamaguru nayitekereza kujya mwako kayira. Ibyo bibereye mu we muhanda ubwo. Ahita kumushumba mwiza hari yereme. Ko numva ari naheza se hitwa neza kubera iki bihabaye. Haba akunda kubyo. Yo mpavando ko yenyine wasanga ariyo mpavu hando ko. Imana irahakure. Haleluya. Ubwo kwa steri rankatere rigwa muri rigoro. Urumva? Kugeraho imodoka igukatira kagwa rigore nuko nyine wewe nuko biba byarangiye. Ubwo harya umbwiye ko maze imyaka ingahe mu mugi? Ngenge imyaka nagerenga itatu. Imyaka itatu. Mu myaka itatu giye nk'iwanyu kangahe? Mu myaka itatu se bura nka gatanu. Gatanu kose menye wakunda hari umudamu hari yabana nababyeyi no mumere no mumere n'abavandimwe n'abavandimwe uracyari umusiribate ndi umusiribate gira ikintu ubwira abantu b'abasiribate kuri kamera abasiribate se ubwo oya nago nababwira ngo babuve mu busiribate ahubwo no gutuza bakabanza bagakora kugira ngo batazazana n'umuntu wo mugore batarakora bakitwa abadivorce. Uraho kwitwa umudivorce nakwitwa umusiribatera. Kandi mukanya wavuze ngo icyambere ni urukundo. None uravuze ngo babanze bakore ngira ngo ahubwo bakunda n'abagahita abantu. Oya nese urukundo rurizana. Urukundo nago rwizana njyewe wamitishijemo. Uraho ni nk'uko umuntu yakubwira ati ari ukuguha indege no kuguha iki. Uhitamo indege kuko nyine ni amahitamo. Ako iyo dushyize mu kuri nyine cyambere n'abanze bakore. Esawa cyane papa wanjye harya wambwiye ngo witwa? Nitwa Nshimye Umukiza France. Mushake mutari Nshimye Umukiza? Inde? France. Ukorera hehe? Ukorera i Remera na Kimironko no mushake cyane batembereze Kigali. Esawa cyane rero. Hanyuma mvugira uti kora subscribe kuri Jeff Gat TV. Kora subscribe kuri Jeff Gat.